Cyambere navuga ndonda gushima imana kugeza amagingo tugiye mu kumukabuzima twaje tuve muri nationali dusanga abakinyi bameze neza abatari bamagwe mu kipe nationali bagize amahirwe bakina match mikare bitwaye neza nyuma match twarazitsinze urumva rero nabo bafite match mu mubiri bari muri mudu kwitegura neza ejo bundi tuzakina na Pyramide ko abakinyi bose bameze neza nta muntu n'umwe ufite imvune twese tumeze neza turitegura n'imyitozo musuwe na CDS mu kiganiro mugiranye n'icyabwiye motivation imeze gute ku Rwanda buri gihe tugiye gukina match yabonye akanya kubera akazi aba afite kenshi ari igihaza ari igihataza ariko yabonye akanya aza kutuganiriza akaduha inama inama ze tuba tuzikeneye ikiza tubwira intego ni ugutsinda ni ugutsinda nicyo kintu abatubwira dushyira mu mutwe kandi natwe turabitekereza nk'abakinnyi ni akazi kacu tukabyapurika mu kibuga umwaka ushize Pyramide mwarahuye n'abasezerera akuri ubona mwarungutse iki buryo bwati ngo twahatana Pyramide ni ikipe nziza kuko yaradutsinze ariko ibya kera ni ibya kera iby'ubu ni iby'ubu turi tayari tuzashyiramo imbaraga zacu uko zingana zose hajemo badutsinda ndumva harimo abakinnyi batari barimo ariko bongeyemo abandi bakinnyi bameze neza turiteguye ku munsi wo kwa gatandatu turi tayari umukino ubona uzaba utandukaniye hehe umukino imikino yose ni kimwe twe turawiteguye nk'uko twakitegura izindi match turayiteguye nta kibazo yirebye performance mwagize ubushize kuri azam yari performance nziza haraho guhera hari icyizere itangiriye match nk'uko bivuze kuri match ya Azamu ari ntabwo yabaye nziza ariko iwacu twariteguye twaplika iby'umutoza tubwiye natwe nk'abakinnyi turaganira tuzi icyo dushaka turavuga ntabwo tugomba gutsindirwa mu rugo Imana iradufasha turatsinda rero n'ejo bundi kuwa gatandatu tugomba gusenyera umugozi umwe tukitwara neza tugatsinda Claude buri mwaka kenshi mukanahura n'amakipe y'abarabu ni irihe somo musigara nk'abakinnyi kenshi maze guhura nayo amakipe y'abarabu ni amakipe meza aza inaha iwacu nyine ukabona ntago bari muri mudu yo gukina ariko iyo bageze iwabo birahinduka baba bateguye ahantu hose ariko natwe football yaramenyekanye nuko tuzaba dukina nabo sisiteme zose baba bakoresha yaba mu kibuga yaba hehe natwe turi tayari yuko natwe tuzitwara neza nk'ibisanzwe match ya mbere mu rugo muri Afurika aracyari igitego cyo hanze kikibara game plan iyo ndiraza kubiyihe sinzi niba yivuga ikintu navuga nk'imatch abaho kunganya gutsinda gutsindwa ariko intego yacu nuko tugomba gutsindira hano kuwa gatandatu tutinjizwe ubwo tuzajya iwabo dufite sekirite y'ibitego twatsindiye iwacu abafana birashoboka ko zaba ari benshi kuko bameze kwiyazamo baniyongere hari icyo basaba nka kapiteni hari inkunga abona yuko babafasha kugira ngo bipakure Pyramide icyo nasaba abafana ba PL ahantu umukunzi wese wa PL ari ndamusaba yuko azadushyigikire iyo tubabona buze no stade nziza bidutera morale yo gukora bikatumotiva natwe dushyiramo imbaraga ku buryo nawe ureba abantu buzino stade gutaha bababaye natwe ntabwo tuba tubyifuza rero bazi badushyigikire natwe dukora inshingano zacu akoro wenda ikibuga ugiye gukinaho ni nk'umukino wa gatanu ku bwawe ndetse wenda namwe hari aho mujya kunganya iyo mibare ni ikibuga kibafasha gute ni ikibuga mubona gifasha iki umukinnyi muri rusange iki kibuga ni ikibuga cyiza ni ikibuga cy'ibyatsi twakiniraga ku matapi buriya amatapi ntabwo ari meza ariko twagize imana umukuru w'igihugu wacu aradufasha atuzanira stade nziza nk'iyi ngiyi natwe tugomba kuyandikira amateka hamwe n'imana birashoboka